Isengesho ry'umunsi. Uwiteka Mana ikomeye, niba nkugiraho umugisha n'ibyo ngiye kuganira nawe muri iri sengesho, unyumve. Uwiteka Nyiringabo, unyumvire kuri uyu munsi, undwanirire, uneshereze, ungende imbere kandi Uwiteka niwe nifuza, kubera ko ari wowe wenyine ukwiriye ubuzima bwanjye. Ndakwiringiye, ntabwo nzakorwa n'isoni. Uwiteka Mana nzima, numbe kure kandi umbe hafi, undwanirire, kubera ko ni wenyine nkeneye. Mu bingoye, mu bindwanya, ndamburira amaboko, sindishiriza, ungenda imbere. Intambwe z'ibirenge byanjye Uwiteka ziyoborwe nawe. Nyemerera Uwiteka ntere ikirenge aho ukivanye, kandi nyoborwe nawe mu buzima bwanjye bwose, kuko ari wowe wo kwizerwa kandi ari wowe uzangirira neza. Uwiteka nkuhaye ubuzima bwanjye bwose ngo ubuyobore, ubutegeke, ubuhe ibibukwiriye. Uwiteka ntunsige, ntundekure, ntumane, kuko ari wenyine bwuga mu buzima utavirwa, ari we bwuga mu buzima utagerwamo n'umwanzi. Ndindira ubugingo kandi unkomereze mu by'ubu buzima, me ibinkwiriye, kandi Uwiteka naba ari njyewe. Nasanze ko kwizera bidakoze isoni, nsanga ko kwizera ari ubuzima, nsanga ko kwizera ari imibereho idafite umugayo na muke. Rero Mana nzima, nkuhaye byose ngo ubigenge, nkuhaye ubuzima bwanjye ngo ubuyobore, nkuhaye ubuzima bwanjye ngo ubuhe ibibukwiriye, kuko ari wenyine niringiye. Mana, ni wenyine nshikamishijemo ibyiringiro byanjye, kuko ari wenyine buzima bwonyine nasanze bwo kwegamiraho. Uwiteka niwe nubatseho kandi niwe niringiye, kandi kuva kera kose abakwiringiraga bari mu mahoro. Nanjye kuba nkufite sinifuza undi murengezi. Uwiteka ongera umvuganire, undwanirire, soza inama zanjye zose, ugende imbere, unsindire ibindwanya, wice imigambi y'inshakura, kandi ushyire hejuru, Mwami mwiza, ibendera rinsindishiriza muri buno buzima, kubera ko ari wowe wenyine ushoboye byose. Uwiteka, sinzakorwa n'isoni, sizamwara, kubera ko nzi ko ari wowe wenyine negamiye, kubera ko nzi ko ari wowe byiringiro byanjye. Abakwiringira bari mu mahoro, nanjye nizeye amahoro ari muri wowe. Urakoze kuri Mana yumva gusenga kw'abera. Shimwa mu izina rya Yesu Kristo, amen.